Ntabwo aribyo mba ndi kukubwira, wa ngurube. Rwose ibyo ngibyo ntabwo aribyo ngenda kukubwira. Reba rino garaje ryawe ririmo rirahomba kubera ukuntu ucira ibiciro biri hejuru, bigatuma abakiriya baza ari bake. Bo rero aho bigeze Oya, njyewe, boss, aho kwihangana kuri kugenda kubura kabiri. Ntabwo kwabura ku Mbo reba iri garaje, kuva kera ryari rifite abakiriya baza kurigana. None se nyine se? Ariko kuva wanzira mu buzima, mana yanjye. Ariko boss, nubwo uri kuvuga ngo nakuziye mu buzima, Ariko ubu utari umwaka kaka ari ugenda njye hano mu mukozi muhanda. wa mbere ufite muri iyi garaje ryawe ukora neza. Yego, Ukora uri uwa mbere, neza. ariko wanaba n'uwa nyuma. Ntabwo uwa nyuma, ariko ntabwo ndi uwa nyuma, ndi uwa mbere. Erega we ntabwo wowe uri kumva ikibazo gihari. Dufite abacompetitor benshi kuri iri garaje ryawe, sibyo? Yego. Kandi wowe utera ibiciro biri hejuru. Ibiri hejuru cyane. Ibyo ngibyo rero bigatuma abakiriya baza ari bake kubera ukuntu bahenda. Noneho ukumva ko twashyiraho ibiciro bike Kugira ngo nyine baze ari benshi. Bazanye Erega, ibiciro bike. Iyo utanze ibiciro bikeya, abwira n'abandi, abwira n'abandi bakaza. Noneho bakazana utuntu dukeya. Aya bose. Ariko rero ugomba no ibi si kuzikanika ibikoresho, ibi si ubundi. ibikoresho. Urabona ingese zitarajemo. Ugize ngo iki? Ntabwo bigikora. None ahubwo dore ngewe icyo ndi kubona. Reka nanjye Ngiye nkubwire kuguta mu kazi igisigaye. nigende. Reka nkabanza nkakubwira igisigaye se mbere y'uko Ngiye umbwira nawe kuguta mu kazi igisigaye. nigende, kuko warananiye, nta kintu nakora. Ikiriho ni iki: wowe guma mu kazi, ahubwo wowe ubanza wikane kuvuga ati: "Se njyewe mbere y'uko ngura amamoto n'amamodoka byose zitambuka mu mihanda, njyewe meze ute mu mutwe?" Boss, ntaribi. Napfuye mu mutwe, ubwo ndabyumva, napfuye mu mutwe. Ugize Ariko ngo- ntaribi, aka niko kazi ka nyuma, reka nigendere nyine, ntaribi. Ese basi nyongeza umushahara. N'umukiriya se? Oya, nyongeza umushahara nyine nkomeze akazi. Ninkongeza umushahara nungukire, ariko ibyo mba mvuga wikanike, wowe banza umenye se. We nyongeza umushahara nkora akazi mbishaka, mbwire n'abandi, urebe ngo abakiriya Ubwo ndabyumva. Ugize ngo iki? Ubwo ndi kubyumva. Ni ibyo. Kuva kera, kuva muri 2004 wakoraga akazi utagashaka. Jesus, Jesus. Kubyumva. Boss, Mwongeze umushahara ujye wagakura ugashaka. Erega ibuka ko sibuka n'indege yigeze kuza hano nkayikanira. Ibuka ko ari njye mukozi wa mbere ubaho. Iriya ndege batubwiye ko yageze muri Canada ikagwa hasi, naho ubuzima bwayo bwakomeje. Ubwo n'uwundi mukanishi bagiye. Nibyo mba nkubwira, ukora Ahubwo ibintu cya utabishaka. cyogajuru cyo naragikoze. Ugize ngo iki? Niyo mpamvu ndikubwira ati nyongeza umushahara kugira ngo umukozi urenze agume hano. Umva boss, njye reka nkubwire, reka ndenzeho n'ikindi kimwe cyonyine. Nta kandi kazi kawe ndi bukore. Ariko basi reka nkubwire. Nta kandi kazi kawe ndi bukore, ubu byarangiye. Agatekerezo, ariko jya wumva n'agatekerezo k'abakiriya. Ngambwira vuba nigende. Ukumva? Mbwira vuba nigende. Hasigaye haza abakiriya bake, birumvikana, kuko haza nk'umwe nawe twamwishyuza nka miliyoni 4, tukaja guzinga alimentation, tukabifunga byose, tukabisheja. Boss, nta Tukabisenya. kazi kawe kandi ndi bukore. Ngo waje shasha. Nta kandi kazi kawe ndi bukore. Ugize ngo iki? Ariko sha, toka toka sha, twagira ngo abakiriya bura, oh. Abakozi Jesus! Naca, ariko sha. Jesus! Ego kiriya. Jesus. Yes, we! Yapfuye, yapfuye. Jesus. Yes, we! Iyi moto yawe nabibonye ibibazo ifite byose. Uretse sha undi haguruka. Mbere na mbere uzi ikibazo ifite? Sindi umukanishi se? Nibyo nshinzwe kumenya? Ariko ubundi manager w'aha hantu ni nde? Ugize ngo iki? Njyewe. Iyo, none se boss ntago ahari? Urabura agakana nakanjye sha. Uyu mwana wawe? Nakanjye Ugize ngo sha. iki? Kumbamo na se yahiye, buretse sha. Oh my God. Ariko Moto sha yanjye kugira ngo igere ko ikindi kibazo yifitiye. Njye nasha afite Yapfuye. uburyo arabimanaginga, ariko we n'umukanishi azi Natuze kubikora. manze mubwire ikibazo ifite, ubwo sina ngana arabimbwira. Moto yanjye yapfuye muri moteri. Ibyo se sibyo nari ndi kukubwira? Cyangwa se kapiteni, byose aba ari na Ibyo kimwe. yego ndabizi, yapfuye muri moteri. Wa mugabo Waba uje usunika nkaba nabibona ko yapfuye muri Ngo ari moteri. kubibona, ari kubibona. Humura, wowe moto yawe urakora, ahubwo papa waracyarwaye mu Boss, mutwe. boss, Ugize ngo moteri yo mugabo, moteri, uretse gato wowe, uretse. Arabikora, humura uyu mwana. Humura, hano kugira ikintu bita customer care. Ikintu bita Ngiyi ni moteri cyangwa ni ipine arimo Ugize arahaga? ngo iki? Boss, muca amafaranga, Burya muca nta amafaranga. iri ni Ariko ipine arimo arahaga, ari yapfushije moteri. Iyi hari yapfushije moteri. Iriya ni moteri. Ujye humura wowe, urebe hano muri rétroviseur, uratubibona byose byose ukuntu biri kugenda bikora n'ukuntu biri kujamo. Muri abateka ariko ubundi utarayikora, ubundi ndabishyura ngana? 15. 80 ze nari. Ibyo ni ibintu biba bizwi. 15 ni ibintu bisanzwe. Ariko kungabanyiriza, yarakubwiye uwo gushiramo umwuka, nawe yarakubwiye uwo gushyiramo moteri. Oh my God. Ari weho n'uyu nguyu se, ninde urimo arakora moto? Aba bantu ni abatekamitwe. Ibi si byo nari ndi kukubwira guhera kare? Isoko turi kuvuga agoye gushyiramo Kwerekana moteri. ibiciro, kwerekana ibiciro biri hejuru bituma tubura abakiriya. Iki giciro gikeya arabwira n'abandi baze. Umuce 90 wenda niho byaba biri kujamo neza. Reka twongereho 5 abe 20. 95. Bose 20,000 akaba ariyo tumuca. Reka imbesire, ariko uzi mvune umuntu aba yagize ari gukora ibi bintu, nawe ukazuzana. Mese boss. 20 ni amafaranga cyane, ni ibintu. Imvune uba wagize wowe uri gukora hano, wowe uri gukora, kagenda ufata ibikoresho ukore, kagenda ubifata. Ariko ntekereza bari gukora nawe. Yego, uranekerereza, ariko ntabwo ari wowe ufata ibikoresho ngo ukore. Kagenda ubikore, ndeba aho ubwenge bwawe bushingiye. Mbona. Ako boss, ubundi uruzi. Jesus. Jesus. Usigaye umbwira ngo nduzuye mu mutwe, uri kubona natuzuye uko biri kujya. Ese boss, wuzuye wameneka. Ngagenda, ariko ufata ibikoresho ukore, kandi ngenda nigendeye. Uyu na Ndigendeye nese ko ntacyo twamuca n'4000, ariko ukaguma aha ngaha. 4,000. Ariko 4 twanahombana none. Boss, nta bwenge ufite, ndigendeye ngiye. Ubu none icyo twanzuye, ndabibonye ko hari ikintu wanzuye uko bisa kose. Ugize ngo iki? Ubwo nanjye hari icyo nanzuye. Yesu we! Ugiye kuvuga igiciro ushaka, aricyo dushyiraho. Okay, tugende. 120 aho ngaho. 120 aho ngaho. Mureke gutera icyugazo. Bose, tuvuganye ngo iki? 120 aho ngaho nkora akazi. Cya moto yawe nayihambuye Muri nyiwe. kumva muri kuvuga ibintu bitandukanye. Nawe Ndamenya uri utangiye kuzanamo ndamenya uri amafaranga. Ese ni gute mwe? Amafaranga bagura. Erega ni njyewe uri gukora bino bintu, ntabwo ari mwebwe. Nigendere se noneho ndebe ko moto yawe utayitwara mu Ariko wanamungana ibyo yatubwiraga kuva kare nibyo. Zana Mpise 20,000 mbibona aho ngaho. 80 araba. Yesu we! Duteranye moto yawe ugende. Ariko ubundi umva kado nteranyiriza Ndabikora, moto ndabizi. nigendere. Rero boss, weho reka twivuganire. Ndayigukorera. Zana 20 nkore moto yigende. Ariko uri kuvugana nande wambibawe? Ibikoresho ni ibyawe. Wese wanjye nkoresha n'ubwawe cyangwa n'ubwanjye. Mbona ntacyo katubibaranse basi, ubwenge, amafaranga. 20,000. 80. Zana 20 dukore moto yawe, cyangwa ihoro ritware mu mufuka. Ubundi se mu bizitani? Bo ntaco, ongeraho amafaranga 1000 bibe 80 n'igihumbi, bite? Arabikora, ndabizi. Ni ibiremwa by'Imana yashyizeho biba. Bo hari ikindi mbonye rero cyaruta ko iyi moto bayikora. Amafaranga nari nakubwiye wayumviye? Nyumva so wayambwiye. Nari nakubwiye amafaranga 80,000. Iki? Si wowe watuje bakakubwira ibyo bakubwira. Nakubwiye amafaranga 80,000. Uko bisa kose dufashe amafaranga 80,000 tukagabanyaho amafaranga 60,000, turabona 50,000. Nibyo, imoto arabikora. 50,000. 50,000 arabikora rwose. Hano nushaka barashyiramo n'umuntu w'umukobwa ugize ugenda umujyanyemo muri ino moto, byose turabikora. Urazi? Eh. Ayo mafaranga ndayemeye, ariko nimunkorera moto yanjye nigendere, nk'ubwo nimumbwire kode. Niwumva jira kuyanjye sha. Okay kado, narebe ikora kimbe nishyura uyu Ugende nguyu. kubirenganiramo rwose. Yesu we! Uretse twumva Basi ibibazo reka nanjye by'abaturage, ashyire burya nanjye nsigaye numva ibibazo by'abaturage. Basi, ndi kuvuga, ntabwo ndi gusoma. Mureke yumve avuge. Ngiye gukora iyi moto mumbabaje, si mumbabaje. Jesus. Yesu we! Yesu we! Jesus. Jesus. Bomba. Moto yawe yarangiye. Jesus. Jesus. N'umutu ntabwo yaba ayikoze kano kanya. Reka ye! Hose ngandebera ibintu yahoze yinyuraguramo, arimo arakora mu mapine. Ayino, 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 ayino. Arimo arankuramo ibinyoteri. Ugize ngo kuri pe. Moto yanjye niba nzagaruka. Ntaho yafasha. Iyo atsa wakakiza ukumva na tuba twayaye ikintu bita paracetamol. Ukumva ikintu bita paracetamol ikabanza ikagira ute, igakira umutwe mbere y'uko ijya gukira amaguru. Usinguye ko ari kubika ibyuma, ninyatsa ngasanga nikwa. Ariko wakakije ko nakubwiye ngo ayino ibintu byabaye ayino, ntukabwiye ngo ntaheri bwake iri bwake, ndabizi. Ninurikiraho. Ntaheri buturike. Rero uno muntu yakoze indege igeze muri Canada igwa hasi. Iyo ndege nawe inkwi bari bazitaye ngo Akira ibikoresho. Uyu nguyu amaze kunywa amata naho yahise agira. Bose, fata ibikoresho byawe ndigenda. Sinakubwiye ko kano niko kazi ka nyuma nkoze. Okay, najye ubwo ngubwo tuzabona. Umpaye ibikoresho byose mu Dore ahubwo n'ibindi nari nibagiwe gufata byawe. Uzi Patrick kahise agenda mwa. Ugize ngo Nababwiye ngo ino garaje yanyu ntabwo ijya yumvikana. None nta nubwo havuyemo amafaranga yamfasha gusenga alimentation. Jesus, Jesus. Ubigenza ute? Ariko ntacyo moto yakoze, wowe genda birakunda. Ubwo ntacyo nyine muba munyiciye akazi, sinzongera kuhagaruka pe. Oya, uzagaruke, ni karibu kabisa. Oya. Kagira y'amahoro, ariko n'aka kantu wari ukibagiwe. Jesus, Jesus. Kaba kari. Ariko ubundi uruzi ubundi sinatwara gute kandi? Njye mfite icyizere ko iri bwake, atse urebe ko bitakara. Ikibazo si ukwaka, ahubwo ni ukugenda. Aha, yageze yabura kwaka. Banyumvira, ni ukuri yagiye ntiyabura kwaka. Ugize ngo iki? Hari igihe igera nk'inyarutarama igahita yajya yakaka noneho neza. Namukanishi ni manager, ubundi si uraka ntacyo, reka natse ndebe. Reka ye. Ye. Iyo moto iragu moto turi kumwe. Jesus. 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 Bo reba, kuva kera iri garaje ryanjye ryari rigize ibyo kugira baza kugura we. Nyine muragenda man. Cyasetse, cyasetse, subiza. Kiriya ahangaha, buretse kado, buretse kado. Ego kiriya. Kado ko boss, ubundi uruzuye. Uvuze ngo iki sha? Ako boss, ubundi uruzuye. Uvuze ngo iki sha? Watuje bakakugabanyiriza. Kangugabanyiriza amafaranga 60,000, uzane 50,000. 50 ntacyo ndayemeye, ariko munkorere moto yanjye nigendere, ahubwo nimumbwire kode bwishyura. Yemera abikoze nabi. Action. No, I know, I know, I know. I know. Arimo arankuramo ibininyoteri akayica, dore amatara yamajije kuyamenagura. Ibinoteri niba banabikuyemo bazabisubiza. Ready? Ready? Sindahita musezera nkigendera. Wowe uraba uri kubika utwawe. Ready? Action. Ntaheri buturike. Rero uno muntu yakoze indege igeze muri Canada igwa hasi. Iyo ndege imaze kugwa hasi naho inkwi bari bazitahije neza ngo kagira y'amahoro, ariko n'aka kantu wari ukibagiwe. Buretse uvuye mu nzira. We, va mu nzira. So egereza, egereza. Action. Action. Egereza moto cyane. Nyine uratangira yo gutya ngo. Iya, iya. Vuga ati nyine ugiye kumese nuko abandi ba nyine ugiriye gutya ngo. Nyine Tangara man. Ndahita nangana nawe. Nga. So egereza weho nanone. Ako gutya kiri kugaragara. 1 2 3 action. Igihugu databuze. Ya moto turi kumwe. Gatatu.